nyagasani Yesu na wanena hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kanditswe na Matayo. Muri icyo gihe umuntu yegera Yesu aramubwira ati, mwigisha, ngomba gukora iki cyiza kugira ngo ngire ubugingo bw'iteka? Yesu aramusubiza, tutewe n'iki kumbaza ikiri cyiza? Mwiza n'umwe gusa, ariko niba ushaka kugira mugingo kurikiza amategeko. Ndaramusubiza ati, nayahese. Yesu ati, ntuzice, ntuzasambane, ntuzibe, ntuzabe umushinja binyoma, jya wubaha so na nyoko kandi ujye ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Umusore aramubwira, ibyo byose ko nabikurikije, ni iki kindi nshigaje? Yesu aramubwira ati, niba ushaka kuba intungane, genda ugurisha ibyo utunze, bivuyemo biha abakene, maze uzagira ubukungu mu ijuru, hanyuma uzunkurikire. Umusore yumvise iryo jambo agenda ababaye, kuko yari atunze ibintu byinshi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Kuzirikana Ivanjiri, hari ibibazo byakomeje kunza mu bitekerezo, ngira ngo namwe mbasangize. Atari kugira ngo mbatere ibibazo, ari kugira ngo dushakire hamwe icyo Imana ishaka. Imana yabifitanye ibibazo n'abakire? Imana yabifitanye ibibazo n'abakire? Yabidakunda abakungu? Yabidashaka ko tuba abakire, tugira amafaranga, tugira ubuntu? Ese kuba umukristo mwiza ni ukuba umukene? Ubukene ijambo ry'Imana ritubwira ni ubuhe? Isano dukwiye kugirana n'ibintu, dukwiye kugirana n'amafaranga, dukwiye kugirana n'ubukungu ni iyihe? Hari abatekereza bati, ijambo ry'Imana riheza abantu, risinziriza abantu. Hari n'ababiboneye imvugo Gifaransa cyo bita opium du peuple, kubasinziriza, kuba ese ubwo ibyo byaba ari byo? Mu Ivanjiri ya Matayo bati, hahirwa abakene, yewe no kwa Mariko, hahirwa abakene. Mukungu na Lazaro, bikagaragara ko mukungu agiye mu nyenga y'umuriro, Lazaro umukene agiye mu ijuru. Si kuba umukire ni icyaha? Kugira ibintu ni icyaha? Ntabwo kuba umukire ari icyaha. Kugira amafaranga si icyaha, kuyakorera si icyaha, kuyashaka si icyaha. Yewe tubona no mu byanditswe bitagatifu ukuntu nyagasani yagiye atanga ubutunzi nk'ikimenyetso cy'umugisha. Ba Salomoni bari bakungahaye cyane, ba Dawudi bakungahaye cyane, ibyo tubibona mu byanditswe bitagatifu, siko bimeze? Yewe n'ijambo ry'Imana ritwereka ngo ukuntu Yesu Kristu, bamwe mu bari bamukurikiye bari abakungu, ngo bamufashishaga n'imitungo yabo. Hari n'abakire bamutumiraga bagasangira, b'inshuti ze, ba Simoni ni urugero n'abandi, kandi bakabana neza n'Imana, bakabana neza na Nyagasani. Inshuti za Pawulo, Akwila na Prisila naho ngo bari bafite uko bari bahagaze. Inshuti ya Pawulo yindi izwi nka Filemoni, nayo ibijyanye n'ubukungu ntabwo yari ihagaze nabi, kandi ubwo bukungu, ubwo bukire ntibumubuze kunga ubumwe n'Imana. Ijambo ry'Imana ahubwo rikanatwereka ko bimwe mu bibabaza Imana ari ukubona abantu babayeho nabi, batabona icyo kurya, batabona icyo kunywa, batabona icyo kwambara, batabona aho kuba, bikababaza Imana. Ndetse Imana ikanabwira abo bafite ubushobozi iti, mwibuke gufasha bagenzi banyu, mwibuke gufasha abafite ubushobozi bukeye. Ijambo ry'Imana rikabwira abantu riti, nimukore
Pawulo mutatu yandikiranye n'abanyatesaloniki we nta n'imiyaga yashyize mu mvugo yawo udashaka gukora arekeraho no kugira gute no kurya jambo ry'Imana rero ntabwo ritubikira ntiritubuza gushaka amafaranga ntiritubuza gushaka ubukungu ntiritubuza kuba bakire oya nta kibazo Imana ifite kihari Imana ifitanye n'abakire n'abakungu ntacyo kuki se iyo ibyanditswe bitagatifu bivuga umuntu yagira icyo gishuko ni iki nyagasa n'abashaka kuvuga harya ubundi ubwo abakire n'abakungu n'abafite ibingana iki cyo baza nyagasa natanashaka nuko washaka ubukungu bukwibagiza Imana nuko ba bya bintu tunze ubigira ikigirwamana nuko ba wahinduranya agace uko ibintu byakagombye kuba bikurikirana mu gaciro ukabihindura ukundi ikintu ubukungu bwa mbere umuntu akwi cyangwa se uko ubukungu wakagombye kubufite ntubutondeke ntubushake uko kwiye kubushaka ubukungu bwa mbere umuntu akwiye gushaka ni ugushaka Imana nibwo ubukungu bwa mbere Kristo yeza kuzwe ufite Imana rero ashaka n'ubukungu bwa kabiri ubumuntu iyo ufite Imana kandi umuntu Imana yishaka asenga azirikana ijambo ryayo ahabwa neza amasakramentu yunga umwe na kiriziya ubukungu bwa kabiri rero ufite Imana aba n'umuntu mwiza ubumuntu kibazo kiriho muri iki gihe cyangwa se no mu myaka na kera byabayeho nuko umuntu yashaka ubukungu budafite Imana cyangwa se ubukungu afite bukamugira igisimba ubumuntu rero bukugeza no ku bukungu bwa gatatu bwitwa ubuntu Yesu Kristo ati genda ugurisha ibyo utunze byose ubifashisha abakene n'ubuntu kugira ubuntu ugatsinda ubwikunde ugatsinda ubugugu ugatsinda ubwikanyize ntube wa mugabo ngo urye utwe akongeraho n'utwe abandi ahubwo umugabo nyamugabo dushingiye ku byanditswe bitagatifu nusangira utwe nabandi kuri nubuntu ibyo no bikugeza ku bukungu bwa kane ari bwo abantu ufite Imana ukafite ubuntu n'ubumuntu none nyagasana akaguha n'abantu abantu atari kugira ngo bakame atari kugira ngo banyunyuze ahubwo ari kugira ngo mufatanye urugendo rwo kwitagatifuza ikiza ufite mu gisangire n'ikiza bafite mu gisangire bityo dufatanye urugendo rw'ubuvandimwe rugana ku butagatifu ufite ibyo ngibyo bine rero n'ubukungu bwa gatanu burashoboka kandi buza neza ni ukuvuga iki ibintu no mu mikoreshereze yabyo ukabikoresha wirinda kwica ukabikoresha ukabishaka kandi ukabikoresha wirinda kwica ibikubera impamvu y'ubusambanye ibikubera impamvu yo kwiba ibikubera impamvu yo gushinja ibinyoma ibikubera impamvu yo kugira uwusuzugura yaba so yaba nyoko cyangwa nundi Kristo yeza kuzwe kuko hari umuntu ugira ibintu bikamubera impamvu yo kwica ngo agire byinshi akabitagaguza mu busambanyi jambo ry'Imana riti ntuzasambane agakomeza kwiba akamushinja w'ibinyoma kugira ngo ubone iyo promotion yubaka indi nzu agira ate n'ibindi jambo ry'Imana riti rero no mu buryo bwo gukoresha ibintu muramenya ubwenge byo bwizera bwo gukoresha iby'Imana iduha kubukoresha mu buryo bune cyangwa butanu bukurikira uburyo bwa mbere kubikoresha nk'uburyo bwo gusengiza Imana kubikoresha nsengiza Imana nkuru ubutumwa bwa nyagasani uburyo bwa kabiri niyitaho ngerageza kubona ibyangombwa nkenerwa kugira ngo mbeho byo bwa gatatu mfasha abavandimwe banje abo nyagasani ashyira ku muhanda w'ubuzima bwanjye kuba beza kurushaho kubaho neza gusumbya uko bari bariho ntaragira ibyo mfite Kristo yeza kuzwe nimba nuranye n'abantu bagakomeza bakabaho biri munsi yuko nari bakabaho biri munsi yuko bari babayeho ntaragira ibyo mfite aba harimo ikibazo ku nyagasana kunze kudutuma kuri baciye bugufi nawe bakene akongera ati genda ugurisha ibyo utunze byose si kuvuga ko ubu tugiye kugurisha ngo byose imvugo igisobanuro kirimo ni ikihe
Zakewusi we yabyumvise kare we ngo yafashe ibyo atunze byose abifashisha abakene n'ugusangira hanyuma ntitube imbohe yabyo kugira ngo n'abandi bagire icyo babona hanyuma uburyo bwa kane bwo kubikoresha neza n'ugutuma ubutumwa bwa Kiliziya bugenda neza ariko kandi n'isi iba nziza kurusha uko yari imeze mbere y'uko ntunga ibyo ntunze kubera ko ikijambo ry'Imana ritubwira mugende mukore mugende muhinga ubutaka mugende mutunganye ibyo nabahaye hanyuma rero kubikoresha ndangamye ingoma y'ijuru ubwo ni umwe bwo mu buryo nyagasana banaduhaye ga bya bintu aduha bwa bushoboza aduha tukabikoresha dukurikira Yesu kandi tumwamamaza nyamara ariko nanone ntabwo waundi udafite ibintu waundi uri mu bukene ariti kizamugeza mu ijuru Kristo Yesu akuzwe ku mukene nibihagije ngumve ko ingoma y'ijuru ari yawe niba udakurikiza amategeko Yesu Kristo ati mwizana umwe gusa ariko niba ushaka kugera mu bugingo kurikiza amategeko waba ukennye waba ukize kurikiza iki amategeko kurikiza amategeko amategeko y'Imana ikimana idusaba ikimana idutegeka ikimana itwigisha hanyuma se ndamutse ndi umukene nshobora kuba umutagatifu yego kandi bavuga ko roho nzima itura mu mubiri muzima cyo gihe igisobanuro cy'iryo jambo cyangwa cy'iyo nteruro kwawe ugikuye mu mwanya wacyo ni interuro ishishikariza abantu gukora ni interuro ishishikariza abantu gushaka ubuzima bwiza ariko idakuraho ko umuntu ashobora kuba mungwa na kanseri roho ye ari nzima kriseza kuzwe ndakuraho ko umuntu ashobora kuba amungwa n'ubukene ariko ubukungu bwe ari bwinshi mu ijuru kubera uko yabaniye Imana yabaniye bagenzi be kandi yubahirije amategeko ibyiza rero duharanira hano ku isi bizatubuza ubugingo bw'iteka kandi guharanira ubugingo bw'iteka tubikore hano ku isi dukora ibyiza kandi turangamije ijuru nyagasani aho umugisha amagambo tumaze kumva yeri imbuto mu buzima bwacu kandi amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendere mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu